akonwa agiye kujya guterinda akayitera koko zanda zivamo ntiziba zikivuyemo urumva bakundi hari ukuntu ushobora gutera umukobwa indagashaka oya gashaka kwikura no gupamparara papa ngize kumpamparara ni aricyo bitwaye nta na kimwe rwose ntacyo bitwaye nise wayandu wabi Terezo nta tubaraga ayamamaza bagahita bajya mu buriri bangira ngo ndebe niba byazakunda nkagira nkaba nana gusaba reba nk'imyaka tumaranye ese ntabwo ugeze ugerageza sindakimukekaho niko nani cyo nigirire ko cyose umutsi no nawe utekereza niwita ku magambo ngo abantu kwe ngo ibicyasha yashaje zihashaje iki nashaje ariko sa mugani nimba nashaje ni bindeba nyine ni uburenganzira bwanjye none asaza n'amahitamo nakuze ngo ni kongo oya ni wa mugani ko karyoshye mbo ko mvuga zamuso kandi nge mba numva utuntu twinshi yenda tukujaga gatatu tuzajya mbyuka umugabo buri munsi ukawibona ntago biba buri munsi ntago bikorwa buri munsi oya ntago mvuze ibyo gukora se kurarana se ntago ari ibyo ndi kuvuga kurarana nzinga birago niyo bizaba akunde kangwaze wagize testing aho kushaka umugore kandi yaranamushatse akaho mwakana yego uvaga bimeze bite mwaka ibiba biryoshye mwaka byakugoye n'ibiya mu rugo icyangoye ni nuko bari ikintu tutari kuvugaho rumwe cyonyine ibindi byo kubijyanye no mu buriri byabaga ari mama wararaye byabaga ari mama wararaye kuko cyane cyane n'ibyo rwose oya apandi byo by'uburiri umubona aho ngaho ah kana kunera indanga bya twana twinshi umva kubera ko ngo babanga kubivuga nkanjye ngo batazavuga ngo nabo bari mu bintu by'ibitsina nuko byari ndahekana nuko bicurikagurika kuko akanjyaza cyane akanjyaza ngakanjyaragurinda izo ni umwana no ushaka ni nkunda bakanjyaragurinda akanjyaragurinda urumva nkunda no n'uburiri kuryama cyane ubu byumva azajya ava ku kazi nayo mu kazi ruhani nkoyo Yes, reka nsuze kandi mfurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza aho uratandukanye ku isi nizere yuko ibintu ari fresh niba bitameze neza kuri wowe ndagukomeza ndakwihanganisha nkubwira ko hamwe no gusenga hamwe n'Imana bigenda neza ndi kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu ahantu ha fresh ndi kumwe n'abantu babiri muri buze kubona mu buryo bwimbitse kindi Tom Transfers bagira apartments nziza niya ni yacu turayemera ni ukuvuga ngo nk'abahungu by'umwihariko umuhungu ukeneye kugenda mu kamodoka keza hanyuma se abakobwa se abahungu yego Tom Transfers bagira apartments nziza bagira imodoka zikodeshwa n'izigurishwa bakorera ku Kicukiro nawe bikeneye wabagana ni bamwe mu bantu babikora neza hano mu Rwanda ngira ngo niyo sosiyete ya mbere ibikora neza mu buryo ndabeshya samuso oya nta nindi hari niyo ushaka gutumiza akamodoka utarakabona ubaha iyo ufite iyo ari yo yose ubaha iyo ufite mba ushobora batayaduha se mba urumva rata ushobora umuntu udafite amafaranga afatika ushobora kubaha miliyoni imwe ubundi ukayibaha warangiza bakajya baguha ibihumbi 60 buri kwezi ibaze buri kwezi hanyuma igihe cyazagera ubashije gusevinga neza ya mafaranga yo kubuhabwa imodoka yageramo akayigo kandi se yari mura bipinga reka mbahe nimero asi umeze neza ariko ushobora kuba noneho kubakire umva kubakire tuvuge nk'asi nk'asi ufite amafaranga ushobora kubaha miliyoni 10 ese wamenye gahunda ya cita yatumije imeze ite yatumije indi modoka yamaye nibyo roba cita yatumije indi modoka sambrari Nshasha kandi noneho Nshasha igurusha ya yindi ya yindi yayigurisha ngo Nshasha kurusha ya yindi uguze icyo avuze avuze ko nayo ari insekene akongera gusebanya gushitira imodoka si nziza ni nziza cyane insekene ni ikintu cyago yari caguwa cyago aba ari sawa aba ari sawa nyine asi yari sawa wayiguriye he asi iriya modoka ngira asi yarahindaguranye
Oya, Asia. Ikiganiro cyo ngihagarikiyaho. Turi kumwe na Asia Mutoni, ni umu producer w'amafilime akaba n'umukinnyi. Turi kumwe na Makutuste Makuta, nawe ni umukinnyi w'amafilime akaba na producer wa Makuta series. Makutuste. Pink akora Makuta, Makuta imeze neza muri no miss. Nabonye mwagiye no muburiri. Ntitwasambanye ariko. Gusa habuze gatoyi. Ako ndiye bandi gutegeza musuri nyuma ya kamera bigenda bite. Makuta na wanyama jaza mburi rekaduheri wamos. Mba mburi ri ura mugure asha kwa muterinda. Ehe. Ariko hariona ni nama njiku muter. Ala yang. Ngeringa mwe ichi. Na muteye inda yu mkobu. Ngeringa mwe acting wa yu. Oh. Kwa nga hana. Ariko sabenu mhanga. Kwa jee. Acting wine hano se buriya yabura oya ntiyabura hano ntabwo yabura acting wine ni kinyobwa umuntu ashobora konwa agiye kujya guterinda akayitera koko zanda zivamo ntiziba zikivuyemo urumva bakundi hari ukuntu ushobora gutera umukobwa ndagashaka oya gashaka kwikura eh gashaka kwikura iyo wanyoya acting wine guterinda do ushume tetore amutunza rumwe iva ngo mutunza rumwe asa inde wahetse eh umutunza rumwe samuso sumukobwa waraho araho araho uhe sha mwana ndisi samuso rero nimise mugurira ji ariko nisubiye uri kugura acting wine eh oh acting wine acting wine ngiye telefone njye mugurira ji ndabyemeye inzoga nziza cyane Acting wine ntabwo ari inzoga. Ni kinyobwa. Ni kinyobwa cyiza igishobora gutuma umuntu agira amahari ukagira imbaraga iki ariko kanwa mu rugero. Kagira ngo yaguhereze. Usanga ufite imbaraga nyinshi se bigenda bi. Usanga ufite imbaraga nyinshi unwa nkeye. Eh unwa gakeye. Eh unwa nk'utucupa twese ariko tanabishoboye. Mwangi imbaraga afite ni nyinshi nyine. Oya biragaragara. Ariko biragaragara. Tamura ukanda mukora ku mugore w'abandi. Yego yego. Turana ateriwe kuba mu gutya. Ujya wikoraho. Ujya wikoraho kirazira kirazira. Bari gukora amatora kuri Instagram. Na yi cameraman babiri. Arimo Kadafi na Robe. Ariko arimo arakontrola amatora. Ari kwitora.
Nyuma ya Gatarina ntabwo mbizi uburyo rya njambyuka nitunze kandi wamfite n'amasomo shawo tuvuye mu rugo buri wese avuye mu rugo n'undi mu rugo ehe ariko ufite akanyamuneza ndamwishimiye cyane afite akanyamuneza ariko urabona ko harimo ikibazo aya ndamwishimiye uyu mudamu uyu mukobwa sorry umukobwa ndamwishimiye umudamu ariko uri umugore nditegura kuba umudamu eh nibyo uburayi uri burongorwe oya Daichi. Ese ubyamira biturogwe ase. Oya. Sha samusuri ni akukorera ni wazabyo cyo kumunuka. Ibyo. Dusaka juice. Oya. Cocktail umbrashakitukun. Life acting wine. Okay. Twende shaka. Genda shaka juice ya Ivand. Sabiro rewuti nta none zigiye ntabyo ese kutafashe Asia Cruiser kutamufashe Cruiser pungu era n'ose yego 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 eh we ngiye ndwa cyaje samusere yego asoro kitubwira kuri Gatarina Gatarina rero igisano haryoshye cyane ndi kubararikira n'indi filime nshashe mwe nababwira long distance yararangiye none ngiye no kubumvisha ndi kuririmba muvuze ijwi mfite long distance ni njyaririmbyemo ne waririmbyemo yes ubaraturirimbira muri kiganiro ntabwo wanciye baraduza kuduhaka nakoze na ama music nakoresheje ninge njye waririmbyemo na Carfan umesi bice mwitega ibigoma byatari wowe na Carfan Govinda ya Carfan Govinda ariko je wende wararwaye byagenze gute nabane rukingo rwa covid rwa covid rwanyirwa kabiri cyangwa wanyweye za phantom bamaze kurugutera Nase ngomba kwifata neza ugataha. Eh, ubwo nago nzi nifata neza ubwo nase. Nase njya mu kazi. Eh, wese njya mu kazi. Ndakora cyane hanyuma bukeye. Mbyuka nananiwe cyane banjana mu bitaro ariko namaze yo umunsi umwe mitana. Samsung. Unyibukije abahungu bagiye kwikingiza. Abahungu banje bo mu Buriza. Babaga mu Buriza. Ano ya mina cyangwa ibyo abahungu gusa se cyangwa n'abakobwa oya bose bari kinjiza ko ngende bashikariza nabo muri bamkuta bose bashikariza kujyayo ku ngufu ngiye mbajya oya ntabwo ari ku ngufu ugende ngiye boherereza ku ngufu nuri gushidikanya akabwana ujyayo cyangwa utuka niga mbona ngomba kupampara oya bo apampara na papa sekari abasiya urumva byakiriye ute ibiki agupampara umuntu aramutsa gupampara na papa se niki ngupampara na papa ngize kumpampara ni aricyo bitwaye
Duherukana dukora ikiganiro cy'aba bantu bombi mu mwaka w'ibihumbi 2019 twari twicaye hariye Rubens ni 2020 Ubivuze nabi sinzi wenda wicyo washaka. Suburaya. Yaravuze ngo wagira ngo ndemye mu bintu.
uremwe mu bitsina yaravuze ngo ngubanza ndemwe mu bintu by'ibitsina kandi kuremwa mu bintu by'ibitsina nubundi nago yagiye kure y'ukuri abisonde umuntu aremwa mu kiki iyo tavutse uciyaho nubundi yabaterinda ni byo bakoresha nubundi banose to twaremwe muri byo n'ese urumva yagiye kure y'ukuri nawe ahubwo wenda nuko we atabashije kugira ngo bivuge neza kuri iki simiti ujye gutwumisha ikiganiro umvase aremwe mu bintu by'ibindi n'ibindi kubera ko ikiganiro yaba mu gitondo aba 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 mu yarabeshe cyamoya yamubeshe umbas niyo muhere kwihuta eh yarabeshe niyo muhere ngo yatakubwira n'igitsina ubu afite kunaje ushobora kukunda igitsina cyo niko none samusa igitsina cyane ntara kimusaba se nonese kuki yo bukengo niyo mwamwe niko ase nawe ibirebyo ubona uyu mugabo agikunda nge ntabwo mbona gikunda aracyanga cyane ubu ibyase yavuze nibyo yerega hari abantu banzi bazi ukuri kwanjye imibereho yanjye ukuri kwanjye ukombaho asi yarimo ushobora gusanga yarakugerageje byarakunze se yarakunze se namaramukandagiye ariko impamvu abivuga reka tumarana ufite rezo ufite rezo ntatubaragana ayamamaza bo bagahita bajya mu buriri bangira ngo ndebe niba byazakunda nkagira nkaba nana gusaba reba nk'imyaka tumaranye ese ntabwo ugeze ugerageza sindakimukekaho niko nani cyo nigirira uko cyose umutsi no nawe utekereza dore ko neza kuri nuwo ariya nuko yumvishe nganira wenda ngatebya nawe ubwe sinkimukekaho nkanzwe wenda wigeze wumva se akubwira ati yaransabye ariko ngiyo muhuye ngo ugomba guhita ubwira umuntu ngo umwibutse ngo umva kugira ngo hari ibyo nakubwiye ariko icyo gihe icyo ashaka kuvuga ni kwa kundi n'ubundi y'abantu batebya arata hari igihande kimwe na kimwe abantu bibandaho ubu se nkubwire ngo amaso kandi abantu bayabona ufite isoni uziko nuva nagize isoni si ibyo bintu turimo kuvuga nibyo agira ubwoba noneho hari igihe tuba turi nko muri seburikoko igiparu kikaza yakumva bijemo ukabona ashesha urumeze ibyo ngibyo nk'ibyo ngibyo cyangwa umuntu wamuhahamuye bisi ndakubeshya binteye isoni ibintu akagira urumeza ukabona nyine ntabwo cyangwa ngibyo muri kuvuga cyangwa wa mugana ahita abishaka ubona agize urumeza niba ari ukubitinya niba ari ukubishaka abo ngo baba ari babi ese iyo ubishaka sori nakubona nk'ibyo nabishaka kubaza niba ari bwusesa rumeze kuki muri kumbaza ibiganiro nk'ibyo sabe sharahindutse sabe yabaye reka cyagiye mbere impamvu yabazaga ibyoroheje yari atarashaka urabona wari guteretse yangaga kuvuga ibyo atazi hari umuntu urimo arwara amagarari ya samusi ukamureba sambe ko wahindutse twibwirire kuri poroje yawe uzajya muri amerika ryari ibibazo by'amaviza rero ambasade buri ku ngoro cyane bampaye randevu mu kwa cumi ku itariki esheshatu kandi ngomba kugenda ku itariki umunani rero ubundi sinzi ubu byancanze byagucanze itariki umunani z'ukwacumi mbese ubwo uracyagiye ugeze ubu ngubu utarabona viza ni ibibazo ariko bishobora gucamo ko bari hejuru bandikiye ambasade ndategereje bigomba kurangira n'iki kimwe namaze kumenya ko wenda bampindurira ndeva samuze ugaruka se yaragushaka hanyuma se asi hari indi filimi ngo yitwa imwe irimo karavani yitwa long distance imwe muzakundanira adisitansi ikinwamo n'abanyamerika n'abadiyasipora diyasipora bakunda na adisitansi kandi nawe niko bimeze doko ni turu sitori ni turu sitori nange aya ntabwo ari turu sitori nange kwaba muri kanada aho ujya shiri wange aba he muri arabiya sawudite samusu mbabarira nta naho mbuza aho hantu ariko uzavayo umusuye ye
akose kumusura gute nawe ko yanaza ese ko muri kunteriza oya ubushize mu kiganiro sezina barabibonye muri commentaire wende uhita nabasubiza baravuze ateko asiya ko atangiye kuba mukuru sinzi niba ariko bimeze batuyo yashatse umugabo warabibonye uyiwe yashatse umugabo narase kuca abantu bamera gutyo reka mbabaze ubundi kintu kimwe umuntu arishaka kuca abantu bavunwa n'umutwaro bati no icyo ngo bari free reka mbaze ngubwire suzi ibibazo biri muri iki gihe divorce zabaye nyinshi bikamutangaza nyine ariko mu byukuri ntago umuntu yihitiramo umugabo mwiza umuhabwa n'Imana se arahari ahubwo igisigaye nuko mufite nagari no se kuki binurugero nyine arahari boyfriend na fiance nako n'ubwo ari boyfriend rero igihe cyo kuba impamvu bitaba bicamo ndango mubane nibiki n'iby'Imana ibiki bategurira inzira uburyo mugomba kubaho ese bitekereje urugomba ari iki kiguteye ubwo basa nta na kimwe ari je mbona uvu tuntu twinshi yenda tukujagata tuzajya mbyuka umugabo buri munsi ukawibona ntago biba buri munsi ntago bikorwa buri munsi oyo ntago mvuze ibyo gukora se kurarana se ari ibyo ndi kuvuga kurarana icyo samuso nake ariko nta nubwo ntago asanzwe no sibitekereza byo kurara nzingabirago niyo bizaba akunde kangwaze wagi testing aho ushaka umugore kandi yaranamushatse akaho umwana yego umvaga bimeze bite umwaka ibiba biryoshye umwaka byakugoye nibiye mu rugo icyangoye ni uko bahari ikintu tutari kuvugaho rumwe cyonyine ibindi byo kubijyanye no mu buriri byabaga ari mama wararaye kuko cyane cyane I'm not sure. Reka nyihorere katubwire ibyo ashaka cyane gatubwire ibyo ushaka cyane icyanzu muri kwitekerereza ibyanyu ntabyo da byo dutekereje rwose ibintu nshaka birasekeje reka mbice cheke ni ibintu nifuza ni ibikize kuko atajya ajya mu kazi na kindi numva nyine cyatari nyine no kuba mfite umubona aho ngaho kana kunera indanga bya rutwana twinshi umva iki kubera ko ngo babanga kubivuga nkanjye utazavuga ngo nabo bari mu bintu by'ibitsina nuko byari ndahekana nuko bicurika gurika kuko akanjaza cyane Ngari ku munsi byabaye nakujya mu kazi papi
Asi wundi wabuja wukwari iki ubundi abasilamu kazi cyo mbiku abasilamu nyine mbirya kenshi wenda mu bihugu by'abarabu cyangwa abandi ubundi umugore bari umutako no kwita ku mugabo guteka gukora amasuku mu rugo nawe ukiyitaho umugabo akava mu kazi nawe urabyumva abundi abakunda kujya mu buriri ngo bushashe neza n'ibyo bari muravuga mu kanya n'ubundi ndabikunda nkunda kandi uri wenyine Mundo buriri bwiza nyine none ibaze harimo n'umuntu ariho nundi noneho muri babiri urumva ko bizaba biryoshye noneho cyo ne yero bizaba biryoshye ubundi iyo biryoshye bitandukanye na biryoshye sabe nyine ubundi aba icyo nyine kinavuga cyo gukundira abagore b'abasilamu cyangwa abasilamu kuno bateye nta n'igihe umugore nyine umugabo ubundi ko bafata umugore nk'umutako nyine ntajye no mu kazi akaba ari icyo nyine ari ururabo rw'umugabo we gusa nta kintu uzajya ukajyamo ni mutaha ndi ko nkunda akazi kandi ndashaka ko nzabyara abana benshi kabona uko babaho nzajya nkavaho karaho ese samusu ubushize nabwo narabibabajije nabwo asi yambwira ko ngo ibyo bintu wibitubaza ndetse nyine mbibaze samusuri bibayeho kumva muri wowe biraje ukumva ugomba gutereta asi ona wabishobora kandi afite sheri ngura sheri se numugabo afite sheri umugabo rege turufukura mi afite sheri ibyo bintu ufukura bizi turufukura mi ndese niye turufe akora mu uvuze ngo bwana ni ndese ati ninde niko gusa nibyumvikana afite sheri tsuko kandi noneho sheri afite ni sheri umubereye kandi bamaranye igihe so bamaranye imyaka myinshi Nagarimwe cyane. Isakara amabanga yacu y'urugo. Yaratubeshye. Ubushize yaratubwiye ko ari imyaka ibiri. Oya, igihe bamaranye ntago ari gito. None simba ari imyaka ibiri nago hamaze gushinga. Ngo hashize ine. Ubwo mumaranye imyaka ine. Kandi icyo gihe wasanga nawe ni imanzi. Kandi ni twanamutindaho uko bimeze ni twamutindaho kuko n'ubundi se si byo ra ese uyu mugabo wo mubona hari uko sosiyete mubona wo mubona samusuri njye mubona nk'umuntu nyine nsinzi ko namuvuga ari sociable narimbwa akunda ibintu nyine ntabakunda ibintu ntakunda amafaranga abambeshyira erega abantu barabyumva ntakunda amafaranga ahubwo akunda cano urabizi kandi kuko buri mwanya wayapudete akunda cano cano wabona umwanya wo kujya kwa prodinga ukora n'umwanya wo kujya gukora ntago wabibona ntago byashoboka ntago wabishoboka barabazi ariko nibyo just yavuga nibyo erega njyewe icyiza hari umutipe uri mu rugo bagiye gukekaho none hari umutipe uri mu rugo amaze icyumweru yari azi ko akurikije ngo ukuntu bamvuga yumvaga ko ngo buri kanya ngo haba hinjira umuntu wagira ngo kandi mu cyumweru bamaze kuza gatatu gusa bande se baje ahubwo ko yumiwe ngareba uburyo ndi stress cyane uburyo mbamuze uburyo mbandi kwandika uburyo mbagenda aba adirectinga aba nk'ubiyo ngiye azi aho ngiye azi ko ngiye mu kiganiro azi ko ningaruka nkomeza kwandika ningenda zaba azi ko ngiye muri Seburikoko ahubwo birakakugira samuso ngo umwanya wowe ibyo wagukekera yabaga byakubagaho yaba byambagaho nkabona umwanya wabyo wabimufashije muze gutera agahinda rwose mufashamo gute kugira ngo babyumve neza ko mubeshya nanjye nasanaye sinishoboreye ndajya gufasha ni iki utarabaza samusure mu buzima bwawe akidusubiriza hano kuri kamera ntacyo mwese hano niho duhurira gusa tuganira mu buzima bw'abafana banyu babibona mbuki se nta kibazo mfite na kimwe niki utaramubaza wowe samusu icyo ntaramubaza ni wakimubajije kandi yagisubije neza ikihe wamubazaga impamvu abantu bari kuvuga ko niki niki ngo iki niki noneho igikwe ariko yabisubije kandi nawe urumva ikibazo wari kumva wowe byibaza yewe nakikubaza ariko nkakikubaza mu bundi buryo nge nakubaza ntese mu gihe utarakora ubukwe hari ubwo basi mujya muhura ngo muganire amaso ku maso hanyuma se niba bidakunda kandi udasubije ubwo Nese burasubije muzimubaze. Urambajije. Mujya muhura nyine mukaganira. Harye muhura amaso ku maso mukaganira. Of course. None yego. Cyo birahagije. Eh, byo ngo birahagije. Tukaganira iki?
mukaganira kubikwe bwanyu ku buzima busanzwe n'iki n'iki eh ariko muri kumwe gutya maso ku maso tasizeho ibintu byinshi ku muntu ibi asi abantu bawe se urababwira iki urabateganyiriza iki iyo long distance bayibone ryari turabona imwe tukubona gatarina n'iki ariko nayaro harya ngo ni kanzu yasi yitwa wedding dress eh izerekanwa ku itariki 10 z'ukwa 10 ariko wabuze visa California nago ndayibura ngo ku itariki 10 z'ukwa 10 muri California abantu bazaba bari hafi ngaho bazagere sinzi ngo ni nago nzadre ano ndanabireba neza ko bari batweje na madresse ibintu byose muri festival kwa nzaturuka oya ni filime yanjye yaba selected muri wedding dress Silicon Valley samo suramaze kumenya icyongereza wedding dress ego naho gatari nayo ni bisanzwe nge kujya nyiba gatatu mu cyumweru ego nge kujya nyiba gatatu mu cyumweru kwako babizite n'ikimo ejo warasohoye uyu nawe yarasohoye unkibaza oya filime natwe tuvuze iki gupublishinga se tupublish bivuga yarasohoye Nese sibyo? Ye nashize ahabona filime. Iyo umuntu avuze ngo yasohoye indirimbo. Iyo umuntu yasohoye indirimbo cyangwa yasohoye igitabo cyangwa yagize gute. Ariko byose wamugari ni gusohora. Ni gusohora. Birasasi yawe ubitindaho. Ni gusohora byose. Ko nari ni gusohora udasanzwe muzi. Ubisohora. Niko bigutangaje. We ntabwo ajya asohora. Kandi ejo warayisohoye? We yasohoye filime. Ariko we ni mu buzima busanzwe ntabwo ajya asohora. Undi mwe kwibaza ni ihe filime ndi bupining. Yite mwanzi ya utombaze utombaze gutombaze. Utombaze uvuga uti pining ya mako. Uvuga ngo ari ni iyo pininga ni yi ni yi cyangwa ni. Ariko umuntu ngera aho ijambo kugira ngo kugira ngo kujya chaka. Ewe ewe. Mbo kubera ko kwa kuyu muvandimwe ari we wari ari mufitanye gahunda yari main kandi umugore yimirijwe imbere kandi umugore mboni yatakwiye ariko banazishiraho ibyinago bijye bikunda ahantu hose wamushyira burya yabura yakwideburiye yakwideburiye umugore umugore n'abantu bazi kwiyeranja cyane ntutamwimiriza imbere yakwiyimika yakwiyimika n'ibyo takamuriza imbere kubashyira imbere umugore umugore ariya n'uko n'ugutamuha favor n'ugutagira gute yabaho byanze bikunza kaba imbere abagore ni indwanye cyane abagore tuba dufite n'imbaraga nyinshi nyinshi cyane kuko dufite imbaraga ntabwo byakunda ahubwo se batazifite ngo batuganze twajya tubava hejuru eh sorry ibyo ni ukubikuramo ngo gute sinsobanurire ngo bajya hejuru abagore bagira imbaraga zidasanzwe urumva ariko si hari ibintu batarasobanukirwa n'amavumbi ni ukuri akaba abizi mu bundi buryo ndetse babajya hejuru asiyagana cyane n'umwana nuko abantu nuko yakuriye mu ifumbire agakura vuba vuba urumva ariko ubundi ni muto nuko abantu babibwira ngo ni mukuru n'ikigo nashake ukagira ngo ufite operation izatu mushaka asitaba inde nta muntu umwe wansha operation kuko nta uzanyubakira inde uzanyubakira sabe umuntu ajya nta ningo zubaka kimwe cyangwa se ngo umuntu wese akora ikintu kwa gihisemo niba gushiraho uvuze divorce nibuka kandi ndakakubaza kandi ukansubiza neza kamubaze oya garaka hasa mbabari mise nkibu kandi niko niko urumva mu buzima bw'umuntu nugenda niba gushyiraho pressure cyo cyane na ego komana ni mama se ni papa niba ari papa niba ari mama nta muntu washaho pressure ko nta n'umuzanyubakira urugo ni runanira nta muzakurongora ha uzandongora na n'ibya bajyana si ibyabo urumva ubabajwe rero nuko ntarongora yihanga ntarongorwa narongorwa ihangane rwose agenda nywa amazi bimanuke abimishire anywe ibintu byose ashaka kubera ko cyane cyane abariyo yibanda ko yego kubera ko sinzi impamvu mubangamiye simba mu rugo rwe ntangaburira nta n'umuhungu we nabenze ntazi niba nta n'amatondeza hari basi wenda bavuge ko urambiwe kugira nta kintu kimaze ngo ese ubundi anzi kuva ryari ku buryo bavuga ngo ese ya umukobwa ngo mwawe ngo urabenga nabenze nde nabenze yaje agatereta akareba ko umubenga yakoze wamugana nawe nshaka untereta umukunzi nibyo mbabarire
Mfite umukunzi. Ya tubiye ko nabaze kuririmba. Ngaho ririmbira samusure. Oya mfite indirimbo. Ngaho ririmbira samusure. Sabe kwa mbere. Kwa mbaze mubwire no. Kwa mbere ndasohora. Kandi yaravuze ko ndas. Indirimbo. Andasohora indirimbo. Ubwo ugavuze kwa mbere ugasohora tinze. Kwa mbere ndaze na video indirimbo na audio na filime bitunyiso. Okay. Yego. Ufite amatsiko. Kumva ijwi ryanjye. Ubona ko yasa. Kandi niyo mpamvu nari ndimo nakubwira ngo uhite. Oya kumva ijwi ryanjye. Iryaba ariko ishobora kuba ari iy'urukundo. Ni iy'urukundo. Ni romantike cyane. Ntabwo ariri ntiwarapa cyo ni cyane. Urumva kuko imivugire yawe yaririmba slow. Indi banje ndagukunda we. Ariko ya romantike shaho. Jata. Ase wundi sindi romantike. Yemaze muzwe mu rukundo. Iyo yakozwe mu rukundo. Muzwe mu rukundo. Ibi ibice by'umubiri bimugize byose mu rukundo. Ndani ubizi sha, ni ubizi ngira ngo. Ari umusesekazaho rwose uko rwakabaye akarumurundaho. Eh. Uyo ndakuru. Ruko jeho ndarano twe twagiye abantu bicaye neza. Bene imitungo. Ego sha. Uzuko urukundo. Eh. Urakunda cyane. Cyakora niyo mpamvu nyine nakubona niyo tuganiriye ibintu byerekeza ku rukundo afese mu mezi ubumva arimo aragukurura oya ngiye se yankurura gute kandi nyine ubumva nyine y'umuntu maze kumenya ko yafashwe mu barangwa ko nicara kuri intebe namara kwicaraho nkigendera ubu tuvuze ngo nabakwicayeho nta kintu byahindura kuri bo nta na kimwe rwose uko ipantaro yari imeze igomeza kumera kuko nta n'umuntu n'ikindi none se sibyo tekereza nkawe ni nkuko nakuri wasabe wowe nakubona nkikise nk'igiti Ni igiti nubundi kirakira none sikatumaga none umugore umubona mu kindi kintu ubona ari igiti ariko nkawe nyine ko nge mba narafashwe simba ndi no kukubona waza ko nawe ndaga kukubona ngo nge mbona ndi nk'igiti iyo mbona ndi nk'igiti ariko isi mubona ntago yambona ari abantu nyine biterwa no kuri umuntu angana umuntu burizwamo yego imbere y'abandi yego burizwe umuntu yafashe yo hisemo ugakora amahitamo kuvuga ngo nkunze umuntu ibaze kujya mu mpande ukabibona ntamundi muhungu reba ngo ntabandi ubusamusire muri make ni nkaho hano adahari simba narabati simubona nta muntu ndi kubona none waririmba ndirimba ndimbati ngo yabuze umuntu nawo ngo mbuze umuroya nta mu basore nyine niba bonye ubona abara basekeje nose nkubeshe katusoze ikiganiro Samusure afite channel cyangwa se chaîne uya afite channel uya kagira chaîne afite chaîne yitwa Makuta films icaho filime ze nka Makuta cyangwa se nka Samusure uyu nguye afite Asia films icaho filime ze kuri channel ye Asia ndagushimiye cyane kandi komeza utere imbere Katwamamaza reka dufata katwamamaza wowe watangira kwamamaza ngo Tom Transfang none se ko ariyo kwamamazwa uzatinga ubundi hari ibintu hari ibintu nase ko nange naje kujya ngo niyamamaze nazamamaze nge niyamamaje cyambere cyo nari mbakumbuye abantu banjye ku isi ngo gushyiraho pressure ababyihure amva sa aho ni uri kunshaho pressure sabe niba ari we turareba sabe sabe nshaho pressure ubwo no kurusha abandi bose bagira ngo urongorwe nimenye bimubangamira ariko uziguhamagara umuntu warongoye mu kiganiro ko none Sabe show pressure Sabe wambabare mubona bibinambara wambabare ku show pressure uyu murongoza bwa ngoma windongoza vuba shatse cyaga kukomeza kukubona urongo tarongoye shiraho ngo imyaka ibiri basi ku waga mu mwaka wa gatatu urongo rwe nta mukinirimo n'inyinshi nanye sina none se arigera ngo bari rwabivamo ntago nabyangana kubaho umwe sera Changa ni mu mezi. Ngo ntiyakwihangana icyo gihe cyose. Umwe. Ndumvaga nanjye byanze. Ndimbo Bruce Melody na Watch Jazz. Ndaba yumva ko byanze. Eh naba yumva byanze. Igo. Katwamaze rero. Nibaje gukora subscribe. Ndore ndo kutari mura. Ukore mukurikirane filme zanjye zose hariho Boringo. Abatara irebye guhera kuri imwe kugera kuri final twara nayirangije. Bayirebe irahari yuzuye. Barebe Gatarina umunje kujya nyo wa gatatu mu cyumweru numva ko mwasubijwe abantu bayikunda bakunzi wa Gatarina ikindi ngiye kubaha long distance harimo Karfani Govinda na Pifra n'abantu irimo abasitane oya Pifra na yindi Pifra mu yindi shaza tujye gukora kuhaba amazi ugashafite amafaranga ariko asa nayo
nanjye ndamafaranga nuko ndeba se se ikindi rero mwibuke gukora subscribe nyine kuri Asa Films ikindi abakiriya ba Asa Fari muri bari bahari bari nabo bari kuza bakeya bashaka amazu ariko abatembera ntago mushaka gutembera wampaye bicaye nka kwamamaza tekereza neza abantu tekereza Asa Safari ijambo rimwe tekereza wanyama mbabari unyamamariza ndagugura kandi nshaka akantu katuvuga kuri Asa Safari nka kwa kundi nyine biba bivuga ngo tekereza niba ushaka kuruhuka nta handi wajya hatari mu rugendo wafashwamo na Asa Safari ukagubwa neza mu bitekerezo niba umugore yakunaniye mujyane kwa Asa Safari abatembereze bizagenda neza muzavayo muri kumwe umunywa acting wine umunywa acting wine ni wane shaura yindaye kugurira Samsure reka dushimire Asa dushimire Samsure kandi tubifuriza amahirwe masa mukomeze mu basupportinge uyu muntu afite ibikorwa byiza agerageje gushyiramo innovation Samsure nawe nuko uyu mwaka nurangira nzi neza ko afite indi projet umwaka utaha uko byagenda kose Samsure wakoze cyane kuzana na Asa mbo nanjye nakoze kuza hanyuma ikindi mu rwego uranshimira urakoze cyane ndashimira ubutumire bwa Asa ndashimira Samsure cyane tukaba tugiye ahantu kwiyakira turabatumye namwe nyine muri restaurant za Galaxy tukaba tugiye kurya inkoko mu kanya hari video we ya Asa njye nibuka nkumva nkumbuye inkoko inkoko ntabwo twahiriye ya nkoko ntabwo twahiriye ikimenyetso kirehe sinabuguriye nuko yego hanyuma reka soze reka soze mbwira abantu ko bakurikirana makuta cyashya wiriho ni 36 seze ya kabiri ebeza cyane nange narumiwe hanyuma barayisanga kuri channel ya Karisa Ernest filmzi hanyuma kandi nayise makuta hari umuntu wakoze channel yitwa Makuta Films makuta cyangwa makuta uwo muntu ubwo yashakaga iki ugarashaka iki nde nyibona muri commentaire ako nkumbe mahindu mahindu tuzayikora yarakize tuzayikora kandi asa kandi giye namukunda yendaga kuba actrice principale no muri mahindu reka dusoze reka dusoze dusoze mvugira abantu hari ikintu ntakwibagirwa kubabwira hari igihe umuntu aba ari mu mujyi wa Kigali akorera amafaranga cyangwa ari mu diaspora ariko nongere ngo nkamagarira abantu bakeneye gukora ubukwe yego yego itanga nimero 0788 15 135 abo bantu bampamagare mbakorera ubukwe uwe MC sonorisation uzankonera kuranga uwe tuzavuga bakameraman ba Robert n'abandi n'abandi ikindi umuntu wese ukeneye ikibanza cyiza yanyuraho Byaba 0785 11 135 byabibanza bine bya 20 byabibanza biri hamwe bikase birimo imihanda iki byose abantu bakeneye ibibanza munyureho nabaye mu commissionnaire urumva asi reka dusoze nabaye mu commissionnaire ari kunywa akazi uzajya wa commissionnaire na umuntu asi wakoze cyane asantana nimero bahamagara kuri Samsure wayumvise kandi abantu ushaka bafite ubukwe ejo bundi baramuhasi birakakwereka ntabwo yibuka ngaho yisubiremo 0785 15 1 nzikerwa na 35 13 15 ngaho yisubiremo 0785 15 135 mwese mushaka abantu gusezerana n'ababuze pasiteri cyangwa padiri babuze uko bagiye abasezerana nange umuntu ushaka ajye kuri website yanjye www.asasafari.com cyangwa unyandikire kuri Instagram Asa Mutoni arahanda ariko se nimero zanjye ba none aba bwo ntibakira oya tangiza nzi tangiza kazi boka mu magara bari ku bahamagaye Samsure saba gushaka eko nahitamba kugezaho bose okay muzamagare sana nta kibazo sabujumeleza abantu ngo banshatse bakanyandikira ngo bayi nime wakoze Asa narakoze kandi warambaye neza asante Samsure wakoze namwe mwakoze